Ese noneho guys, ibi bintu Tricia na Lewis barimo, ngo bari kuyobya imirari, ngo bari kwereka mama we ko bagikundana, ibi bintu urabona bitagiye kuba byamukoraho, ko Alice yamaze kuba yababona, akaba yahise agenda arakaye, azi yuko barimo gukundana, bikaba byamurakaje cyane, akaba yagiye yarakaye ku buryo bukomeye, akaba mbese tubona ko atazongera no kuba yavugisha Lewis? Muratekereza ibi bintu koko Lewis ari gukomeza gukora yerekana ko akundana na Tricia kandi mu by'ukuri badakundana, ari ibyo gupfa kubeshya gusa, muratekereza bizaba byabagendekera bite guys? Ibi bintu muri kubona bari gukora, mwabonye ukuntu na mama Lewis yabafotoye ubwo bari barimo kuganira, barimo no guhoberana, kandi mu by'ukuri ibi ngibi byose nta n'ukuri kurimo usibye gupfa kubikora gutyo gusa. Ese bizaba byagenda bite guys? Reka nkusabe, niba utari wakanda subscribe, kugira ngo uyikande, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugeraho ku gihe, kandi nkusaba kugira ngo ujye muri comment udusangize igitekerezo cyawe, tubwire uko ibi bintu uri kubibona. Ese uratekereza bizaba byagenda bite? Reka nkusabe kugira ngo ukomeze ubane natwe hano kuri uru rubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Ese ibi bintu bakomeza gukora koko muratekereza bizaba byaherera hehe, ko bakomeza kwerekana ko bakundana kandi mu by'ukuri badakundana? Murabona koko bizaba byagenda bite? Ibyiza ko ari uko bakwerekana ko batagikundana, ndetse bakaba banabivuga, bikaba bivuye mu nzira, ikiraba kikaba, bakaba babasha kubwira mama wabo ko batagikundana, maze Lewis akavuga ko akundana na Alice, akavuga ko atagikundana na Tricia, bakabasha kuba babishyira hanze, ndetse na mama Lewis nawe akabimenya, bose bakabimenya, mbese ibintu bikaba byamenyekana, bikaba byanaba neza. Ese muratekereza bazaba babivuga ryari, ko Lewis akomeza kubwira Tricia ati: "Mfasha dukomeze twerekane ko dukundana," kandi mu by'ukuri ntago bakundana? Ese ibi bintu ko tubona ko bitangiye kugenda bizana izindi ngaruka, bigenda bizana ibindi bibazo? Ngaho mubonye ukuntu Alice bihise bigenda ubwo yari aje kureba Lewis, ahise asanga Lewis yibereye hamwe na Tricia, bishimye, bari guhoberana ndetse bari no gusomana. Ese ibi bintu muratekereza bibuze kuba byagenda bite, ko tubona ko bari gukomeza gukora ibingibi bazi ngo bari gukemura ikibazo, ngo kugira ngo mama wabo atazaba yarakara, tukaba turi kubona ahubwo bari kongera ibindi bibazo ndetse binakomeye cyane? Dore ubu nk'ubu ngubu Lewis, Alice agiye kuba yamwanga, ntituzi ngo biribuze kuba byagenda bite. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite? Kandi mwabonye ukuntu mama Lewis yabafotoye amafoto, ndetse akaba agiye kuyoherereza mama Tricia. Ese ibi bintu mama Tricia nabibona, ntari buze kugira ngo Lewis asigaye akundana na Tricia cyane, kubera ko mama Lewis yamubwirishaga umunwa, ntabwo yabyemeraga neza? Ariko se namara kuba yamwereka amafoto, akayamwiyerekera, maze akamubwira ko abana babo bameranye neza, ntibari buze kugira ngo bameranye neza koko kandi batameranye neza? Ese ibi bintu bizaba byagenda bite? Reka mbasabe kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire ukuntu mutekereza bizagenda. Ese murabona bizaba byaherera he? Ndagira ngo mubitubwire, maze dukomeze twiganirire kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Guys, ndagusaba kandi, niba utari wakanda subscribe, uyikande, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zitazongera kugenda zigucika. Hano tugende twanariza kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Reka rero mbasabe kugira ngo mukomeze mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri kubibona. Mama Lewis we, kuba ibingibi ari kubibona, ari kubona ko umuhungu we Lewis ndetse na Tricia bameranye neza, ndetse agiye no kuba yabwira mama Tricia ko bameranye neza, ari no kumwereka ibizibiti, amwereka amafoto. Ibingibi rero murabona ko ari ibintu bikomeje kugenda byiyongera ndetse byongera ibibazo. Lewis we azi ko ari gukemura ikibazo, ariko ari guteza n'ibindi bibazo byinshi.